Icya kane kigaragaza umuntu watakaje umutima wo gukorera abandi ni ukwisanga ubuzima bwawe urimo kwirata imirimo yafashijwe n'abandi, ariko ugasanga urimo kwirata wenyine, ukibagirwa imbaraga ziri inyuma mwakoranye, mwabanye, mwagendanye kugira ngo mugere kuri iyo mirimo. Uwo ni umutego wundi abantu bagwamo, bigatuma batakaza wa mutima wo gukorera abantu. Mwakoreye abantu, mwaritanze, ntiwitanze wenyine, wakoranye n'abandi, wazanye igitekerezo, abandi bazana amaboko, abandi bazana imbaraga, abandi bazana amafaranga, ariko wisanze uyu munsi urimo kujya wenyine. Iyo bagiye abo mwakoranye, ibyubahiro urabijya wenyine, ni wowe ugaragara gusa, ntiwereka abandi, ntiwibuka n'abandi mwakoranye bakoze ibintu, bitanze, babanye nawe mu bihe bigoye, bareranye nabo, bababaranye nawe, basuzuguranye nawe. Biravuga, reka nkubwire, Dawidi yacenwe bitoroshye cyane. Imana imubikira umukunzi iruhande y'umwanzi wiwe. Ibyo ntiyigeze abisuzugura, agana ku isezerano Yonatani rikomeye cyane. Nubwo Yonatani yaje gupfa, ntabwo byahinduye ibyo Dawidi yari yarimeje mu mutima wiwe. Aravuga ati: "Nzibuka inzu ya Yonatani." Nubwo Yonatani ava mu nzu ya Sawuli, ariko ntabwo nzibagirwa Yonatani neza yangiriye, nzayitura umwana n'abamukomokaho. Uko niko Mefibosheti yibutswe ari Lodebari, kure ya Yerusalemu, umwana yakuriye mu maboko y'ibwami, umwana yakuriye Yerusalemu, yisanga ari mu cyaro, ari kure. Ariko igitondo kimwe, kubera umugabo ufite umutima wo gukorera abandi, atitaye ku bibatandukanya, atitaye ku bihe n'amateka yanyuzemo kubera umuryango wa Sawuli, ariko yita ku mutima wo gukorera abandi n'isezerano yari afitanye na Yonatani, yibuka yuko ibyo agezeho byose hari imbaraga za Yonatani, hari amaboko ya Yonatani, hari ibitekerezo bya Yonatani byamugejeje aho ageze, nubwo Yonatani atakiriho. Yitura iyo neza umwana wiwe ngo amukuriye Mefibosheti, amukuriye Lodebari, amugarura Yerusalemu. Umwana yongera kandi gutura ibwami aho yagenewe kuba, no mu murage we warawusubirana. Birababaje cyane kuba waba warakoze ibyo wakoze byose, ibyo wagezeho byose, urimo kubyirata. Icyo ni icya mbere. Icya kabiri, ukibagirwa n'imbaraga z'abo mwakoranye, ukazibagirwa, ukazita, ukazikuramo, bikitwa yuko urugendo rwose, ibyo wakoze byose, ibyo wafashije abantu byose, izo ni imbaraga zawe, akaba ari byo birata gusa. Birababaje cyane, ntabwo wari ukwiriye kugira uwo mutima. Imana igukuremo mu izina rya Yesu.